nguko muze dukomeze dutembere mu gicuku cyangwa se nijoro rya Amerika. Saa moya abantu baba bari mu nzu. Aha ngaha ni muri highway. Reka mbereke highway za hano. Abantu barimo barataha, imihanda yabaye imihanda, amasaha yabajyanye, ubu ni imiguruko gusa. Aha bahita muri highway. Murabona ndababwiza ukuri turi saa 2 z'ijoro, uko iminsi igenda iza turi kwitegura kwinjira muri winter. So rero ya muri in this season okay. 4 okay, ngo turi kwinjira muri 4 no nago mbakira. Anyways, turi kwinjira muri 4. Ubwo rero burimo burira vuba. Before murabizi ko twageraga saa 3 z'ijoro ari ku manywa, but now turi kugera saa 2 bwabaye nijoro. As you see, abantu bose bararyamye. Serious, look outside. Aho ni hanze, ni mu baturage bararyamye. Ahantu turi ni mwirimbi. Imana ikomeze guhereza abantu bapfuye ruko ridashira, cyangwa se duciye something like that, you know. Imana ikomeze bahereze ni ruko ridashira. Yeah, as you see, abantu bose hano bagize gute bari mu nzu. Abazungu saa 12 baba barimo kurya ikintu cyitwa dinner. Hari igihe tujya gusura abazungu nka muna saa 12 baratugaburiye ngo turariye. Uzu utuntu barya utuntu tungana duke sha, ndababwiza ukuri. Niyo mpamvu muri kujya mubona rero naragiye kuri tayi, dore bano baryamye pe n'amatara yazimye. Exactly, n'amatara yazimye. Look, nabangaba ni yeah, it's just amatara gusa, ariko ndababwiza ukuri ibintu byabaye ibindi burije. Abantu biryamira karahangaha shaka kubimenyera. Nanjye byabanje cyakora kujya bingora. Hari igihe saa 2 z'ijoro zigera nanjye namaze guteka kugira ngo mvuge ngo tugiye kuryama, mana bikangora kubera iwacu twe tumenyereye kwiryamira sangahe saa 4, saa 5, saa 6 na saa 7 nijya abantu babakiri maso. Nkuko mubibona rero nta bantu bari mu muhanda benshi. Mu muhanda haratuje kubera ko abantu bararyamye. My dear, nimubona ngenda njya ku murongo neza nimuzajya ngo ni ikindi barya ikintu cyitwa sapa ni ukurya kare. Ari igihe nagiye mbiko twaje gusura abazungu bamwe mbona batugaburiye kare turya saa 12, bigeze saa 3 numva inzara iranyishe kubera ko niyo bariye barya utuntu tungana urwara. Rero igihe mu bantu ntago bavuga ngo urarura bya bindi by'iwacu muri Afurika twarura igiparato bya bindi by'iwacu twarura igiparato. Hano warura duke ku buryo batari bugujijemo ijisho. Naruye saa 3 zigeze numva inzara iranyishe. Inzara inyishe ndavuga sindi bujye mu masafuriya kubera abazungu twaje gusura nibo badutekeye, nta nubwo bari kubona ikintu uri buze kuza kurya. Barawe sinjye warose bukeye ngo mbone breakfast. So rero ikintu cyatse kubabwira ni iki, ari ahantu ugera buri gahugu n'umuco wako. Akiwacu twamenyere kwitamirira tukarya saa 7 z'ijoro inzara yakwica ukajya gushyushya ukirira. Ariko hano ntabwo ibyo bihaba. Cyakora iyo uri iwawe wabikora. Anyway, reka twigarukiremo gakeya. Murabona ko nubwo ari nijoro ariko hari view nziza pe. Cyakora reka nkubwira Amerika ni nziza, harasa neza gusa. Natwe ikintu iwacu tubarusha, twebwe tuba dufite amatara kuva ku muhanda, kuva kuri kaburimbo kugera no mu rugo rw'umuntu ubanza haba harimo amatara. Gusa habasa neza pe. Ahangaha turimo turakora roti nijoro. Hano hari inzu nziza cyane ariko murabibona nta muntu uri hanze, nta n'umutambagira. Abantu bose bararyamye, abantu bose bari mu nzu. Ndakubwiza ukuri hari igihe hano uvuga ati se hari abantu bahaba, ni umuhanda gusa nyine bikagucanga. Rero nkuko bibona twari turi kumwe na family yanjye, tuvuga reka tugende hanze gatoya tubatembereze mu ijoro ry'ahanga ukuntu